ya 252 252. Ikigaburo gera ku mpapura 168. Uwiteka abane namwe. Kadusenge. Isengesho umwami wacu Yesu Kristo yatwigishije katurigendere hamwe. Data wa twese wo mu ijuru, Data wa twese wo mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ukunda bikorwe mu isi kuko bikorwa mu ijuru. Ubona nifoni ngo tuko bukeye tubabara ibyaha byacu kuko tubabara abatugirira, tuduhana bitwosha ahubwo dukiza umubi. Amena. Mana ishobora byose, Mana ishobora byose, tuzi yuko ubuzi bw'abantu bose bibwira nibyo bifuza mu mitima yabo, kandi nta mugambi uyobowe. None umekere umwuka wawe wera atunganye ibitekerezo byo mu mitima yacu, tubone kugukunda rwose, duhimbaze izina ryawe ryera kuko bigukwiriye. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Umwami wacu Yesu yaravuze ati, Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine, nuko rero ukunda Uwiteka Imana yawe n'umutima wawe wose,
n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose kandi imbaraga zawe zose. Kandi irya kabiri naryo niri ukunde mugenzi wawe kuko wikunda. Muri aya mategeko yombi andi mategeko n'ibyahanuwe niyo byururiraho. Nyagasani ugura imitima yacu twumvire ayo mategeko. Umunsi wo kuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo, isengesho turarisanga ku mpapuro 75. Kadusenge. Mana ishobora byose, turagushimira yuko wanesheje urupfu umwana wawe w'ikinege Yesu Kristo, ukamushoboza kutwugururira irembo ry'ubugingo buhoraho. Nuko turakwinginze twitonze kuko ubuntu bwawe butuje imbere, ukabushirisha mu mitima yacu gushaka ibyiza. Abari kugufasha kwawe kudasiba kuduhesha kubisohoresha neza ingeso nziza, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Kadusomegwe rwandiko kandi hamwe no urwandiko turarusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso. Rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice ca mbere turahera ku murongo wa 15. Abefeso igice ca mbere guhera ku murongo wa 15. Paul's letter to Ephesians chapter 1 beginning from verse 15. Nico gituma nanje maze kumva uburyo mwizera umwami Yesu mugakunda abera bose, mbashimira Imana urudaca, kabasabira uko nsenze, kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo data wa twese w'icubahiro ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa, bitume muyimenya, ngo amaso y'imitima yanyu ibone guhweza, mumenye ibyo mwiringizwa niyabahamagaye, mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo izaraga abera, mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero iziha twebwe abayizeye, kuko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, ikamwicaza iburyo bw'ahantu ho mu ijuru, imushize hejuru y'ubutwari bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose n'izina ryose rivugwa, uretse muri iki gihe gusa, ahubwo no mu bihe bizaza. Kandi yamuhaye gutwara byose ibishira munsi y'ibirenge bye, imuha itorero ngo abe umutwe waryo usumba byose, naryo rimubere we ushizwe, naryo rimbe umubiri ushitse kandi ushikigwamo rwose. Urwandiko aho niho rurangiriye. Duhagarare. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo wera, igice ca 28, kandi turagisoma duhereye ku murongo wacu wa mbere. Icubahiro kibi cawe mwami Imana. Nuko umunsi w'isabato ushize, kuwa mbere w'iminsi 7, umuseke wenda gutambika, Maria Magdalena na Maria wundi baja kureba ca gituro. Habaho igishitsi cinshi, kuko marayika w'umwami Imana yaramanutse avuye mu ijuru
abirindura igitare acicaraho. Ishusho ye yasaga n'umurabyo, n'imyenda ye yeraga nk'urubura. Babarinzi bamubonye bagira ubwoba, bahinda umushitsi basa n'abapfuye. Ariko marayika abwira abagore ati, mwebweho mwitinya, kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe. Ntari hano, kuko yazutse nk'uko yavuze. Nimuze murebe aho umwami yararyamye. Nimugende vuba mubwire abigishwa be yuko yazutse, kandi azababanziriza kuja i Galilaya, iyo niho muzamubonera. Dore ndabibabwiye. Bava mu gituro vuba, bafite ubwoba n'ibinezaneza byinshi, birukanka baja kubwira abigishwa be. Maze Yesu ahura nabo, arababwira ati, ni amahoro. Baramwegera, bamufata ku birenge, baramupfukamira. Maze Yesu arababwira ati, mwitinya, nimugende mubwire bene data baja i Galilaya, niho bazambonera. Bakigenda, bamwe muri babarinzi baja mu murwa, babwira abatambyi bakuru ibyabaye byose. Mwakire ubutumwa bwiza. Kambasabe mwicare. Maze turashima Imana kubw'uyu munsi, kandi twenda kuririmba vikaja kuturangirira indirimbo, maze tuje mu gice cyo kwakira Bishop wacu ugiye kuganira natwe ijambo ry'Imana. Indirimbo ya 259, 259.
kubakira mwese muri iyi savisi yo kwibuka kuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo, kandi twubakira no ku savisi twagize kuwa gatanu twibuka urupfu rwe n'imibabaro ye apfa ku bwacu kugira ngo twe tubone ubugingo. Turashimira Imana abo twabanye bake, kuko nk'uko ingenderwaho zivuga ntidukwiriye kuba benshi, kandi n'ubu turi bake. None turenda kubakira mwese, kandi twongera kwakira na staff ya Cathedral bongeye kuza kubana natwe muri uru rugo kugira ngo dufatanye kuja imbere muri uku kuramya. Turenda kubakira mwese aba staff, kandi na Honorable Sam Byibesho n'umugore wawe turabakiriye, kandi nabo bari kuducurangira ibyuma na kwaya yabaye hano, mwese turabakiriye. Ndenda ngo twongere twakire n'abantu mwese abumviriza iyi radio, kuko nubwo hariho ibikomeye kuko twavuze kuwa gatanu, ariko ntabwo byatuje gusenga no kuramya Imana, kuko Imana iri hose, kandi natwe kwizera gukuru kuri mu mitima yacu tukuri mu byubakwa. None turashima Imana kuko twagiye twumva ko abantu bumvirije kuwa gatanu, n'ubu turizera ko hariho abandi bari kumviriza. Imana ishimwe cyane. Tugiye kuganira kuri ayo magambo ayo kuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo, kandi ndatekereza nanone ko ari buze kudufasha kugira ngo kadusenge mu bugufi, maze nkomeze mutuganira ijambo ry'Imana. Mwami Imana yacu, turagushima kuko uriho, wahozeho kandi uzahoraho, kuko uri Uwiteka n'izina ryawe. Turagushimira umugisha wo kumenya agace gato tukuziho gatuma tukwizera. Icyo tugusaba nuko wakomeza kutwihishurira kugira ngo ubugingo bwacu bukomeze kuba muri wowe, nkuko Paulo yavuze mu Bakolosayi ati ubugingo bwacu buhishanwe na Kristo mu Mana. Turagusaba kugira ngo uzuvugane natwe muri aka kanya, ibyo ushima byatwubakira ubugingo ubitubwire tubifate, ibitagira umumaro birangirira ahangaha, ariko ibitwubaka bikomeze kuba mu mitima yacu. Uvugane natwe abaraha kandi n'abandi bose bumviriza iyi radio, mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu, amen. Kuwa gatanu twagize umugisha wo gutekereza ku rupfu kandi n'ubukuru bw'umusaraba, kandi tuvuga yuko gupfa kwa Yesu Kristo arimo tubonera ubugingo. Gupfa kwa Yesu Kristo arimo ubumana bwe bwatangiye kugaragarira no kubashidikanyaga, kuko twumvise umusirikare wari urinze abonye ibibaye, abonye umushitsi uhinze, aravuga ati ni ukuri koko uyu yari umwana w'Imana. Cyerekana no ku musaraba abantu bamenyeyeho ubukuru bwa Yesu Kristo, kandi no ku musaraba hakiriyeho cya gisambo, akamenyetso kuko abanyabyaha twese tumwegereye tukamwakira mu bugingo bwacu, atubabarira ibyaha byacu akaduhindura abana b'Imana. Turashima Imana kubwa Yesu kubwo kwitanga. Twavuze yuko yashinyaguriwe, twavuze yuko bamukubise, twavuze yuko yagiriwe nabi, ntiyanga gupfa, yicisha bugufi kugira ngo nje nawe tuzamurwe tugere imbere y'intebe y'imbabazi. Turashima Imana kubw'ayo magambo twasangiye. Inkuru yo kuzuka nkuko bari dusomeye muri Matayo igice cya 28 uhereye ku murongo wa mbere ugakomeza, ndetse ushaka kubisobanukirwa neza watangira muri 27 niyo bitangiriye. Ntabwo nenda ngo nsubireyo, ariko ndenda ngo mbamenyeshe yuko inkuru yo kuzuka kwa Yesu Kristo ari y'ingenzi mu kubaho kw'abakristo, kuko niho Satani yatsindiwe burundu. Kuko ubwo Yesu yatakaga ku musaraba, Satani yarabyinishije, yibwira ko yatsinze,
abanzi ba Yesu Kristo bibwira nabo ko bamunesheje, bibwira yuko gusuzugurwa kwabo bagize kubwo kugira inyigisho zitari zo, bibwira ko kurangiye ahubwo ko bagiye guhabwa irindi zina rikomeye. Ariko Yesu Kristo azutse, Satani yibwiye ko yamushize mu lockdown, kuko natwe turi mu lockdown. Yibwiye yuko yamurangije, nkuko abantu benshi ibyiringiro byashize. Yesu Kristo azutse, hongera kuboneka za mbaraga nk'izo twabonye ku munsi wo gupfa kwe, yuko habaye igishitsi, yuko habaye ubwira kabiri, yuko isi yahinze umushitsi igatigita, abapfuye bakazuka. Na n'uyu munsi niko tubisomye muri Matayo, yuko n'ubundi marayika abonetse, umushitsi warahinze, biratigita, igituro kirameneka. Babandi bari bashizeho ubushishi, bashizeho icyo gutwikira imva, ahari twagiraho ngo they sealed the grave, bibwira yuko Yesu Kristo narisubiramo, he's locked down and he cannot come up again. Ariko umushitsi uhinze, icyabanje kubaho ni imbaraga zabo guhinduka ubusa. Igituro bari bashizeho igitwikirizo bagashiraho n'ubushishi kirakinguka, uwa marayika cicara hejuru, kwerekana ngo Satani atsinzwe burundu. Kuzuka kwa Yesu Kristo kugaragaza ubumana bwe, kugaragaza imbaraga ze hejuru y'ibibazo byose, kwerekana imbaraga ze z'ubumana no hejuru y'urupfu, kwerekana imbaraga ze no hejuru y'abakomeye bibwira yuko basumba Imana, kuko nabo bagezeho bagahinda umushitsi. Twabwiwe muri ubwo butumwa yuko abari bari kurinda icyo gituro, abo bari bahaye instructions uko bakirinda, bari bakomeye, abo bari batoranije mu basirikare bakomeye. Abanditsi n'abafarisayo basabye umutegetsi, umutware, ngo bahereze abasirikare bakomeye. Arababwira ati dore ngabo mubajane mubakoresha uko mwibwira. Bigeze aho nabo bahinda umushitsi, baratubwiye ngo basa n'abapfuye. Their power and their strength and their characters were rendered powerless, because God had come up with strength that is beyond human thinking. Ku musaraba tuhabonera imbaraga zikomeye, ariko mu kuzuka tuhabonera kunesha, uko Yesu Kristo yanesheje Satani. Nicyo gituma nashaka ngo mbabwire yuko Satani n'imigambi ye no kwishira hejuru kwe byarangiriye ku kuzuka kwa Yesu Kristo. Mu magambo badusomeye muri Matayo, batubwiye yuko igishitsi kimaze umushitsi umaze guhinda, igituro kimaze kumeneka, kimaze gukingurwa, ubushishi bwapfuweho, abasirikare babibonye bakavuga, bakumva nako bagasa n'abapfuye, bagendanye inkuru, baja kubwira ababahaye instructions uko barinda, baja kubabwira ngo wa mugabo yazutse, ariho ni muzima. Ibyakurikiyeho nubwo nta kwirirwa mbivuga, they went with the news to declare to their bosses that the man you rendered powerless, you thought you had killed, is alive, he resurrected. Icyo nibwira ngo abakristo twese niho dukwiriye guhagararira, tukamenya yuko ubukristo bwacu n'itorero ryacu rihagaze ku kuzuka, ko natwe dukwiriye kugenda tukabwira abandi ngo Yesu ariho ni muzima. Niba abasirikare bamurwanyaga barabivuze, twebwe abamwizera dukwiriye kuvuga dute? Dukwiriye kubwira abandi ngo Yesu ariho, yarazutse, ariho, ni muzima. Abizera tukavuga ngo haleluya. Hari umuzuko, hatariho umuzuko, ubutumwa bwaba nk'indi nkuru zanditswe mu bitabo by'abanyabwenge, ababonye ibyabaye bakandika. Ubutumwa niko bwamera, twasoma Bibiliya abantu bayisoma nka history, nubwo hariho bamwe babitwara batyo. Ariko kubwo kuzuka kwa Yesu Kristo, ubutumwa bwe burimo imbaraga, ubutumwa bwe burimo ibyiringiro, ubutumwa bwe burimo ubuhamya, kuko imyaka irenga 2000 irashize
abantu bakivuga ko Yesu Kristo ariho, abantu bakivuga ko Yesu Kristo yavutse, abantu bakivuga ko Yesu Kristo yapfuye, abantu bakivuga ko Yesu Kristo yakijije abarwayi, ubwo butumwa buracari bushana n'uyu munsi, ntibwari bwigera bukura kuko ari ubw'ukuri. Ibitabo byaranditswe birahakanywa, ariko Bibiliya iracari nzima, ubutumwa bwa Yesu ni buzima. Inkuru yo kuzuka kwa Yesu Kristo iduha umunezero mwinshi, kuko ukuzuka kwe kuduhamiriza ko ari muzima, nk'uko nari maze kuvuga. Umuzuko wa Yesu Kristo uduha ibyiringiro birenze ubuzima, kuko ibyiringiro byacu nuko tuzabana nawe no hanyuma y'ubu buzima. Kuzuka kwe niko kuduhesha ibyiringiro. Nashakaga ngo mbasabe twese dusubize ibitekerezo byacu inyuma, turebe babagore ababanye nawe. Mu musomyi twasomye mu gitondo batubwiye yuko uriya Mariya ari wa wundi wasutse Yesu amavuta agatembera ku birenge bye. Batubwira yuko ari we wa wundi ndetse wari uri na Lazaro wagiye akicara na Yesu Kristo akumviriza, kandi undi we yibereye iriya mu rugo. Umugore wari ufite ibyo bitekerezo, niko batubwiye. None umuzuko wa Yesu Kristo, abo bagore bamaze kuwubona, bamaze kubyumva, barahaguruka baja kubibwira abandi. Kandi biduhamiriza neza yuko natwe abizera dufite inkuru, dufite n'ibyiringiro bitazashirira hano, ahubwo ibyiringiro n'inkuru tuzabana nabyo ubwo tuzaja iwacu mu ijuru. Aha ho turi ntabwo ari iwacu bene data, abo twicaranye aha ntabwo ari iwacu, ahubwo dukomeze gushaka Yesu muzima mu bugingo bwacu, kugira ngo igihe nikigera nimva hano ngataha, nuva hano ugataha, namwe abumviriza radio ibikaba tukava hano, twibuke yuko iwacu ari mu ijuru. Nibyo byiringiro, kuko Yesu yazutse ariho ari muzima. Ndongera ngisubiremo, natwe abamwizera nubwo twapfa muri uyu mubiri, tuzazuka, tuzukire mu bugingo budashira. Ahari kandekeraho, ariko mbasubize mu magambo ayo twasomye mu Befeso igice cya mbere. Nayo nyavugeho mu bike, navugaga ubukuru bwo kuzuka kandi n'ubutumwa bukomeye bwo kuzuka kwa Yesu Kristo buduhesha ibyiringiro. Nongera mbibutse ngo abizera Yesu Kristo, iri jambo ry'Imana turisome nk'ijambo rizima ririho iry'ukuri kandi ritazahinduka. Ariko mbibutse yuko muzuko wa Yesu Kristo byo twizera niwo watumye Paulo ahagarara akavuga amagambo akomeye yo badusomeye mu gitabo c'Abefeso. Umuzuko wa Yesu Kristo niwo uduhesha ubutumwa bwo twavuga none tukabubwira n'abandi tudashidikanya. Nicyo cyatumye Paulo abwira abantu, arababwira ati iyo mbibutse kanjane mu bugufi, mbashimira Imana urudaca, ku murongo wa 16, nkabasabira uko nsenze, kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo, ariyo data wa twese w'icubahiro, ibaha umwuka w'ubwenge no guhishurirwa, bitume muyimenya. Ijambo rikomeye iryo nanje kwaba gusenga kwanje, kugira ngo abicaye ahangaha Imana iduhishurire gusobanukirwa, kuyisobanukirwa no gusobanukirwa ijambo ryayo, dusobanukirwa ubukuru bwayo no gukomera kwayo, iduhishurire tuyimenye, kugira ngo amaso y'imitima yacu abone uko ahweza. Uno murongo wa 18, mumenye ibyo mwiringizwa niyabahamagaye, uko twemeye kugira ngo twitwa abakristo, tumenye ibyo twiringizwa n'Imana yaduhamagaye, tumenye ubutunzi bw'ubwiza bwizaraga abera twebwe. Amagambo sinone nyasobanure ngo kiko yumvikana. Numvaga ndi gusaba Imana abo twicaranye hano, kugira ngo tuyisabe, tuyinginge n'imbabazi. Twumva amagambo nk'uyu munsi, twizihiza iminsi mikuru, dusaba Imana dusobanurire, kwizera kwacu kugere ku rundi rugero, kuyimenya kwacu kurenge ibi bitekerezo byacu, ahubwo iduhishurire
n'ibyo tutashobora kumenya ku bwacu, ibiduhishurire kuko biri mu mabanga yayo. Iyo niyo nkuru y'ubutumwa bw'umusaraba, kubwira abantu ko bakwiriye gusobanukirwa Imana, kubwira abantu ko bakwiriye kwakira Imana mu mitima yabo, kubwira abantu ko bakwiriye gusobanukirwa ijambo ryayo, tukamenya n'ubutunzi bw'izaragabera, ubutunzi bukomeye bw'ubugingo budashira, ubwo tuzabamo iteka ryose. Ndakomeza nsubiremo, nibyo byiringiro byacu nk'abakristo. Udafite ibyiringiro byo kuzabaho mu bihe by'imbere, ubukristo bwe ni ukumusengera kugira ngo Imana imugirire imbabazi. Hari igihe nendaga kuja hanze kandi ongera ndivugira ijambo ndivugaga kenshi. Nari ndi mu kanisa ya Kigoma muri Gisorora, ngeze aho mbwira abantu ntingiye kugenda, kuja mu ndege ni hejuru ya kiriya kirunga nk'inshuro nk'itatenye uburebure. Nti rero niba nzagaruka simbizi, nintagaruka abizeye tuzabonanira mu ijuru, kandi ningaruka tuzashima Imana ko nagarutse. Nageze hanze abagore bararira barambwira ngo utazongera kuvuga ayo magambo Bishop, utazongera kuvuga ibyo gupfa ngo turashaka ngo uzagaruke. Ntigupfa nagira nte napfa, ariko nimpfa iwacu ndahazi ni mu ijuru. Uyu mubiri uzapfa, kuwa gatanu twibuka gupfa kwa Yesu, ariko bugingo ni buzima buzabaho iteka ryose mwakarama. Niko kwizera kwacu nibo makuru y'umusaraba, nibwo butumwa tukwiriye kuvuga ubwo abandi batavuga. Hari andi madini atemera ko Yesu Kristo ari umwami w'ubugingo bwacu. Hari andi madini atemera ko hazabaho kuzuka, bakavuga ijuru ariko ntibamenye inzira izabajana. Ariko twebwe nk'abakristo tuzi ngo kuko Yesu yazutse, natwe tuzazuka, tuzabana nawe iteka ryose. Ubukuru bwo ku musaraba ni ukugira ubutumwa bw'ibyiringiro, ubutumwa bukomeye budahinduka. Hari kangende vuba nsome umurongo wa 19, mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero. Imana ifite nyinshi, izahana twebwe abayo bukomeye ziri. Izo mbaraga izana ziduha natwe abayizera abayo. Izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, ikamwicaza iburyo bwo hejuru y'ubutware, ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru, imushize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose n'izina ryose rivugwa, uretse muri iki gihe gusa, ahubwo no mu bihe bizaza. Yesu Kristo izina rye rirakomeye, kandi ubutumwa dukwiriye kuvuga nubwo gukomera kwe, kandi tukavuga yuko dukwiriye guhabwa n'imbaraga ze kugira ngo ubutumwa bwe tubuvugane imbaraga. No mu bukene ubutumwa buguma ari ubutumwa, no mu burwayi nabwo ubutumwa buguma ari ubutumwa, naho abantu bashorewe ubutumwa buguma ari ubutumwa. Kuko muri ibi bihe ndongera mbibibutse, jewe iby'amakuru ya corona sinshaka kubivugana cyane, ahubwo nje nashaka kuvuga ibyiringiro. No mu gihe turi mu corona, abatware bari kubivuga ibya corona, abadusaho bari kubivuga ibya corona, abashakashatsi bari kubivuga, ariko nje nashaka kubabwira ngo no mu bihe bya corona nkuko izina rya Yesu rirakomeye, ubutunzi bwe burakomeye, imbaraga ze zirakomeye. Abizera nitwe dukwiriye gukomeza abandi. Ndashaka kugira ngo mbasabe iryo zina risumba andi mazina nkuko turisomye. Uwo muntu w'Imana yashize hejuru y'abandi bose ikamwicaza iburyo. Izina rye rikomeye duhamagara abadayimoni bagahunga. Izina rye rikomeye duhamagara aho twe tubuza amahoro tukagira amahoro. Izina rye rikomeye duhamagara rigakiza n'abarwayi, byo ntashidikanya ko nanjye narabibonye. Izina rye rikomeye rihuza abatandukanye. Izina rye rikomeye rigarura ibyiringiro mu batagira ibyiringiro. Iryo zina ni izina dukwiriye kwambara. Igituma twitwa abakristo ni ukugira ngo twambare iryo zina rye, turyambare maze duse naryo, tubwire abandi, tubahesha ibyiringiro. Kandi yamuhaye gutwara byose, ibishira munsi y'ibirenge bye, imuha itorero ngo abe umutwe waryo usumba byose. Itorero rya Kristo ukomeye, wahozeho, uriho kandi uzahoraho, ararihagarariye. No muri corona itorero rya Kristo rizakomeza ritorero.
kambasabe kugira ngo twese abumviriza no muri ibi bihe dukomeze kwicisha bugufi imbere y'Imana, gukomera kwayo ikomeze kuduhereza. Aho ibyiringiro bibuze iduha ibyiringiro, aho abantu bari kurira ibaha umunezero, aho abantu bashobewe ibahereze kugira ibyiringiro muri we, kuko ari Imana isumba byose kadusenge. Turagushima mwami. We are locked down in this period. You were locked down in the grave. According to human thinking, but according to your deity, you were not locked down. Natwe nubwo dukingiranijwe mu mago kubw'iki cyago, abakwizera ntidukingiranijwe mu kukwizera. Komeze guhereza abantu ibyiringiro kugira ngo abadafite ibyiringiro bibahe, abakomerewe uborohereze ku gukomererwa kwabo, abababaye ubahumurize, ababuze ibyiringiro ubibahereze, kuko uriho natwe tuzabaho. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Tendereza Yesu Imana kwaniga turashima Imana cyane kubw'ubutumwa twumvise, kandi turashima Imana kubwo gukoresha Bishop akabavuganya natwe abari hano n'abari kumviriza. Imana ibahereza umugisha, twaje guhagarara tuhamye ibyo twemera dukurikije kwemera kwa Nike ko mugabo rugera, nuko niturangiza turakomeza mu n'indirimbo dutanga amaturo. Tuhagarare tuvuge ibyo twemera ku mpapura 170 mu bitabo byacu by'amasengesho. Nemeye Imana imwe, Data wa twese ushobora byose. Data wa twese ushobora byose, umuremyi w'ijuru n'isi, kandi w'ibintu bigaragara n'ibitagaragara, kandi nemeye umwami Yesu Kristo, umwana w'Imana, wahoze ari umwana wayo, isi n'ibiri mu ijuru bitararemwa, Imana iva mu Mana, umuco uva mu muco, Imana nyamana, nyamahoro, umwana tiyaremwe, afite akamero kamwe ka Data wa twese, kandi we waremye ibintu byose, yavuye mu ijuru amanuka ku bwacu abantu ngo dukizwe, n'umwuka wera, umwari Mariya aba umuntu, hanyuma tubambirwa ku musaraba, ubwo Pontiyo Pilato yaramutegetse, arababazwa, arahambwa, amara iminsi 3, arazuka, kuko byari byaranditswe, arazamuka aja mu ijuru, none bicujo bw'Imana Data wa twese, hanyuma azagaruka n'igitinyiro gukira abakiroho n'abapfuye urubanza, ubwami bwe ntibuzashira, kandi nemeye n'umwuka wera, niwe mwami kandi umugabyi w'ubugingo, ukomoka kuri Data wa twese, asengerwa hamwe na Data wa twese n'umwana, agahimbazwa nyuma nabo, wavugiraga mu ijwi ry'abahanuzi, kuko itorero rimwe Katolika ry'Abakristo bose rikurikiza intumwa za Kristo, hamya yuko ari ukubatizwa kumwe ko gukuraho ibyaha, kandi tegereje ko hazaba kuzuka kw'abapfuye ubugingo bwo mu gihe kizaza. Amina. Kaduhimbaze Imana n'indirimbo ya 256, 256, dukomezamo n'igice cyo gushima Imana.
ishobora byose turagushimira aya maturo avuye mu bagaragu n'abaja bawe kubw'umurimo wawe wera, kandi uyereze gukora umurimo wawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Twaje kuririmba ibice bibiri bihererukayo y'iyo ndirimbo. Tubasabe mwicare twicishe bugufi dusenga Imana. Yemwe abihana by'ukuri ibyaha byanyu, mugakundana na bagenzi banyu, mukemera amategeko y'Imana no kugendera mu nzira yayo yera, mwigire hafi mwakirire isakaramento ryera ryo kubahumuriza. Ariko mubanze mwatura ibyaha byanyu kandi musabe Imana kubibabarira, mwicishije bugufi mwitonze. Twicishe bugufi tuvugire hamwe ayo magambo yo kwicisha bugufi imbere y'Imana. Imana ishobora byose, Imana ishobora byose, se umwami wacu Yesu Kristo uzacira abantu bose imanza, twemeranye umubabaro ko turi abanyabyaha bacumura amategeko yawe, ibyo dutekereza n'ibyo tuvuga n'ibyo dukora, kandi ntabwo dukunda bagenzi bacu kuko twikunda, bituma twizanira uburakari bwawe. None mwami turihannye rwose, tubabarire byose ibyo twagucumuyeho, kuko wasezeranije uzakwizeye tuzamuhana na hato. Uduhe ibyo kugira ngo tugire ingeso nziza. Imana ishobora byose, Data wa twese wo mu ijuru yasezeranije kubabarira abihannye by'ukuri, ibagirire imbabazi, ibababarire ibyaha byanyu, ibahe umwuka wayo wera kugira ngo bashoboze gukora ibyiza, kandi hanyuma izabageze mu bugingo budashira. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Dukomeze gusenga twicishije bugufi, amagambo yo kwicisha bugufi imbere y'Imana. Mwami w'imbabazi, Mwami w'imbabazi, twahangara kwegera imeza yawe yera, twiringiye gukiranuka kwacu, ndetse nta nubwo bidukwiriye guturavudukira buri munsi y'ameza yawe, ahubwo tuye twikozaho nyinshi. Mwami w'ibambe, twebwe dusangiye umugati na vino, tuba twibuka uburyo butuma imitima n'imibiri yacu yandujwe n'ibyaha, yezwa n'umubiri n'amaraso y'umwami wacu igiciro cyinshi, kandi ko twiregura muri we nawe akaba muri twe ibihe byose, amina.
Imana ishobora byose, data wa twese wo mu ijuru yatanganye imbabazi, watanganye imbabazi zawe nyinshi, umwana wawe w'ikinege Yesu Kristo gupfira ku musaraba ngo ducungure. Kuri wo yitangiyeho rimwe kuba igitambo n'ituro n'iciro byuzuye bitunganye rwose, birangiriza rimwe gukuraho ibyaha by'abantu bose, kandi yashizeho urwibutso ruhoraho rw'urupfu rwe rwinshi, adutegekera mu butumwa bwe bwera ngo duhore turukurikiza kugeza aho hazagarukira. None data wa twese w'ibambe turakwinginga twitonze cyane, nitwakire ibi bintu waremye, umugati na vino, kuko umwana wawe umukiza wacu Yesu Kristo yategetse ngo bitwibutse urupfu rwe n'imibabaro ye, kugira ngo dusangire umubiri we n'amaraso ye by'igiciro cyinshi. Joragambaniwe amasingira umugati, amaze kuwushimira Imana, arawumanyagura, aho abigishwa barabwira ati mwakire muryo ni umubiri wanje batangiwe, muje mukora mutya ngo munyibuke. Kandi barangije kurya asingira igikopo cya vino, amaze kugishimira Imana agiye abigishwa barababwira ati nimunyweho mwese, hanyuma amaraso yanjye y'isezerano rishavuye ku bwanyu no kubw'abandi benshi gukuraho ibyaha, muje mukora mutya ngo munyibuke. Amen. Umubiri n'amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo byatanzwe ku bwawe, bikurinda umubiri n'umutima kugeza mu bugingo budashira. Urye kandi umwe, wibuke ko Yesu Kristo yagupfire ku musaraba, kandi ushime. Amen. Imana cyagihe uhabigishwa bawe igaburo ryera, waravuze uti uyu ni umubiri wanje, aya ni amaraso yanje, igihe muhuye muje musangira, mwibuke ko n'abapfiriye ku musaraba, kandi kabahindukire ubumwe bw'abizera. Turagushima mwami Imana kubwira igaburo ryera, nubwo abenshi bataraha ariko mu mwuka turi kumwe nabo. None mwami Imana ukomeze kuduhuriza mu mutima umwe wo kumenya nk'Imana, ukomeze kuduhuriza mu mutima wo kwicisha bugufi imbere yawe, gushaka ubwiza bwo mu maso hawe. Duhurize hamwe mu kwihana ibyaha byacu, uduhurize hamwe mu guhinduka mu ngeso zacu, uduhurize hamwe mu gushaka ubwiza bwo mu maso hawe mu gihe nk'iki, kugira ngo ibidashobokera abantu ubwo bishobora nk'Imana, udukorere ibirenze ibitekerezo byacu n'ubwenge bwacu. None turagushima kubw'umurimo wakoze ku musaraba, turagushima kubw'imbaraga zo kuzuka
ziduhesha ibyiringiro ko natwe turiho kandi tuzabana nawe. Nicyo gituma dushaka gusengera abantu bababaye mu mago yabo, abantu bababaye kubwo kubura icyo kubabeshaho no kubagaburira, kuko abantu batakiva mu mago. Turagusabye Mwami Imana kugira ngo ugarurire abantu ibyiringiro. Turasengera abarwariye mu mago no mu marwariro, nubwo tutabavuga amazina wowe urabazi. Ubasanga aho bari mu marwariro, ubarinde kutentebuka no gucika intege no kwiheba. Abarwariye mu mago ubagenderere. Turagushimira ko abasaho bakomeje kurwaza abatewe n'iki cyorezo, tukaba twumvise ubuhamya, twabonye umunezero ku TV w'abo bantu 3 bakize. Twumvise nabo 15 bagiye gusezerwa. Aya niyo magambo dukwiriye kuvuga y'ibyiringiro, tukavuga ngo ushimwe Mwami Imana. Bikatwibutsa yuko no mu bihe biri imbere ndetse uzayimarira kimwe, kugira ngo abantu bongere kugira umudendezo. Turashaka ubwiza bwo mu mahaso hawe Mwami Imana. Utubabarire ibicumuro byacu, dukiriza igihugu, udukiriza amago, udukiriza abantu, udukirize imirimo n'ibitekerezo, kugira ngo dusubize mu bugingo, mu buzima bw'ukuri, kugira ngo dukomeze turebe kugira neza kwawe n'imbabazi zawe. Turagushima ku bw'abategetsi bacu, turagushima ku bwa president wacu, ubutwari wamuhaye bwo kwirengagiza ibindi akavuga kuri iki cyorezo, kandi aduhereza ingenderwaho zo kutwubaka kugira ngo twirinde. Komeze kumuhereza ubwenge, abakorana nabo ba member ba parliament ubahereza ubwenge, abasaho ubahereza ubwenge, abapolisi ubahereza ubwenge. Kandi Mwami Imana bashaka gukoresha iki gihe kibi kugira ngo biyungure, nabo tubashize mu maboko yawe, kugira ngo bahindurire ibitekerezo, bakwemere nk'Imana ubwo wapfuye ku musaraba, nabo ubahindure muri uku kuzuka kwawe, nabo bahinduke Mwami Imana, bazuke babe bazima, kugira ngo abo bagezeho babaheshe ibyiringiro. Turagusabye kugira ngo umuco mu maso hawe ukomeze kutumurikira twese, dukomeze gutsinda umwijima wa Satani kubw'umuco wo kuzuka kwawe, mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu. Kandi Mwami Imana, turifuza amahoro mu gihugu cyacu, turifuza amahoro mu mago yacu, turifuza amahoro mu itorero ryacu, kandi wowe soko y'amahoro. None amahoro tanga Imana itanga rutyo umuntu wese yakwibwira. Arinde imitima yanyu mwese abumviriza iyi radio n'abatwicaranye, kugira ngo twese turusheho kumenya Imana no gukunda umwana wawe Yesu Kristo umukiza wacu. Kandi n'umugisha w'Imana ishobora byose, Data wa twese, ubane namwe mwese abumva iyi radio, ubane namwe abari hano, ubane namwe n'abazayumva ikindi gihe. Umugisha w'Imana ubarinde ubaragirewe kubavaho, uhereye none n'iteka ryose. Amen. Maraso yawe akura w'ibyaha, imbaraga zawe zitegeke. Nitabye Yesu, ndaje gukiza, amaraso wavuye anyoza atunganye. Abaraha mumfashe dukomere umutware Tom Mugenga na Prince na staff yose n'aba Xoro FM, hariho wa Muhabura Gitaho, hariho uriyaninde harye mwakaramo Julius hafasha. Turabashima mwese une mumfashe mwakaramo, tubakomera amashi dushima Imana kubw'umugisha baduhaye, kandi dushime n'aba batware baducurangiye bigatuma natwe tugira umuhimbo, aba cathedral staff, kandi n'abandi baje gufatanya natwe kuko twababwiye ko onare bahari ari hano n'umugore we. Ariko namwe mwese turabashimye kubwo kumviriza iyi radio. Imana ikomeze kuturinda no kuduha umugisha. Niba turi iyi sawa mutware Gitaho mutubabarire, ariko niko bikwiriye kugenda twe dushaka kuvuga tukarangiza. Mwakoze, Imana ibahe umugisha. Katurangize service yacu n'indirimbo ya 254.
mwakoze cyane abaduteze amatwi kuri uyu mwanya rero akaba ariho turangirije service kandi kuri uyu munsi mukuru wa Easter aho tuba turi kwibuka kuzuka k'umucunguzi wacu Yesu Kristo kandi ku bwa Radio Muhabura muhumuza mutima gitanga umushakamba wabanye namwe uyu munsi kandi Bishop wacu wa Muhabura Diocese ari kutugezaho service nziza afatanyije n'abandi bose none ndi kugira ngo Kazindaro ngasubize uri mu studio mutware Julius Iragaba Kurama kumeza muna program kandi Easter nziza kuri mwese wakoze siko ntu